nk'uko bivuze nibyo umukino twese twawukurikiye ni umukino watugoye cyane ariko navuga ko twatangiye neza wabonaga ko hari icyo twari twateguye game plan yacu yari nziza cyane confidence yari ihari tactiquement twari duhagaze neza dufite umupira tudafite umupira gusa nyine akenshi ntabwo umenya ibirube mu mukino twabonye ikarita y'umutuku hakiri kare cyane ku munota wa 8 so urumva ko iminota yose yari isigaye twagomba kuyikina twirwanaho ntabwo rero biba byoroshye gukina utuzuye ku ikipe nziza nka Mali umuntu yanabaha felicitation ko bashoboye kubona itike ya playoffs ngira ngo rero ikipe ifite abakinnyi beza ku rwego rwiza bakina amashampiyona meza umugabane w'Uburayi se no muri Afrika bamwe na bamwe ngira ngo rero byatugoye gusubira mu mukino hanyuma uko nanone nyuma yaho gato ikarita y'umutuku twagerageje kwiorganiza dusubira muri 4-4-1 twatangiye turi muri 4-2-3-1 ariko urumva ko hari uruhande twagomba kwica birumvikana kugira ngo dushobore gukina ku makontra nubwo byose bitadushobokeye hanyuma muri ako kanya nanone twaje gukora ikosa nanone navuga ko ari kado twitangiye ubwacu uko byagenze mwayoboye yose ngombwa ko mbisubiramo ku ikipe rero nk'iyingiyi ifite abakinnyi beza bazi icyo gukora imbere zamu bazi gukosora amakosa abantu bakora ngira ngo badukosoye koko first half twagerageje gukomeza gukina no kutankesa ibitego byinshi ariko second half nayo tuyinjiramo neza tukiri muri formation yacu mu by'ukuri ntabwo ari match yoroshye kandi umuntu kuvuga kuba yajya muri detail nyinshi yaba arimo gushakisha wenda ibintu bitari ngombwa impamvu zitari ngombwa umukino twese twawukurikiye ndibaza ko buri wese afite judgment ye yakora buri wese afite analyse yakora ku giti cye gusa tugomba kubyemera ko dutsinzwe nanone igitego cya gatatu nacyo cije mu buryo butunguranye umupira wo muri metero 30 hafi 40 ngira ngo wenda umunyezamu abari imbere ntabwo batumye abona umupira so ngira ngo yani intsinzwe itubabaje turi mu rugo twagomba kugira ibyo twitwaramo birenze ibyo twitwaye so ngira ngo muri make navuga ko turababaye ariko tugomba kwigira ku makosa yacu tugomba kubyemera ko umupira bibaho ikoza amakosa ugomba kuyishyura gusa nanone hari room ya improvement muri make ngira ngo nibyo navuga so ngira ngo ikibazo warubajije nibyo ntabwo mujwi ntabwo umuntu asinzira nta mahoro bufite iyo akazi ukora katagenda neza uri umunyamakuru uzi ko nawe akazi kawe ukora katagenda neza icyo kimwe n'akandi kazi kose ntabwo ibintu bimeze neza ntabwo wakwishima ntabwo utuje ntabwo uba wumva ufitiye ishema mu bantu uba wumva ko hari ideni ufitiye abantu so ngira ngo muri make nakubwira ko ntabwo ari ibintu umuntu yavuga ko yakwishimira ariko nyine mu buzima ugomba gufesinga ibibazo ugomba kurwana n'ibihari ntabwo no mu buzima busanzwe ntabwo inzira ihora ari nyabagendwa uhura na challenges zitandukanye ariko ubuzima bugakomeza kariyeri yanjye ngira ngo sinzi igihe izarangira ntabwo mbizi so ngira ngo ibi ni ibihe bimwe bibaho mu buzima ngira ngo niba gukurikirana umupira niba gukurikirana siporo muri rusange n'ubuzima busanzwe ni ibintu bibaho cyane ntabwo ibintu bihora ari byiza ntabwo bihora ari bibi ariko kandi iyo ugifite ubuzima iyo ugifite ubugingo ntabwo wiheba ukomeza gushakisha ibisubizo ngira ngo sinzi igihe nzapfira ariko wenda azakomeza kugerageza no gushaka ibyishimo ntabwo uko usitaye cyangwa uko uguye ariko uguma hasi ngira ngo n'ubuzima busanzwe umuntu arakomeza agakora hanyuma bikunda bigakunda ikibi nuko wenda bavuga ngo ntacyo utakoze ukagiramo kwicuza
iyo hajemo kwicuza rero icyo gihe utakoze ibyo ugomba gukora, ariko uzi yo kuba wakoze ibyo ugomba gukora mu bushobozi ufite, mu bubasha ufite, mu bikoresho ufite, ngira ngo urakomeza ukagerageza n'ikindi gihe. Ngira ngo rero ibyo uvuze byo muri Kenya birumvikana ko nanone tugiye gushaka n'iryo shema, kuko turabizi gutsinda ntabwo bidukarifiya, no gutsinda mari hano ntabwo byari kudukarifiya. So ubu turimo turashaka byibuze iyo honor ya equipe, honor y'igihugu, honor y'abanyarwanda gutsinda kuko ariko kose kuba ari ugutsinda. So tuzagera n'ubundi niyo match ya nyuma muri campaign, tuzagerageza gukora ibishoboka byose nanone, ariko nanone dufite imvune, dufite carton rouge, tuzagerageza nanone kufilinga izo gaps twabonye kandi so ngira ngo match ya Kenya niyo tutayikina kuko bamaze kudushyira ku mwanya. So ngira ngo kuri wowe yararangiye nayo nubwo itaraba, so ubwo nyine biragaragaza ibiri ku mutima wawe cyangwa se uko ubyifuza, ariko haracyari iminota 90. Kenya ngira ngo ifite amanota 3 niba ntibeshye ko yanganije umukino wayo. So imibare ikivuga rero turamutse tuyitsinze ubwo nawe wateranye kumva niba byavamo. So reka tureke kuvumira itararenga, tureke guca imanza zitaraba, tutegereze ibizaba then tuzabone kuvuga. Ariko icyo nemeranywa nawe nuko mu by'ukuri ntabwo duhagaze neza, ntabwo nabica ku ruhande, ntabwo iyo ntsinzi turayinyotewe, kandi mbere yuko nta bantu intsinzi yashimisha cyane nkatwe dukora akazi kacu ka buri munsi kadutunze. Abakinnyi baritanga, barababara, bakora ingendo zivunanye cyane kugira ngo baze batange amaraso yabo. So ngira ngo intsinzi niboneka nitwe ba mbere zabanza gushimisha mbere yo kwishimisha umuntu wari wo wese, kandi niyo byagenze gutya nitwe abantu ba mbere y'undi muntu wari wo wese tugira izo ngaro, tugirwaho n'izo ngaro, nitwe ba mbere tubabara. Ariko nicyo cyiza cy'umupira, uri unpredictable, ntabwo umenya ibizaba, ariko urababaza. Nabivuze mu mukino uri emotionnel, urababaza, urashimisha, abo twakinaga nabo babyinaga ku ruhande rundi twebwe turababaye. So nuko umukino remwe, ariko ntabwo ndi buvuge ngo byapfiriye aha, ibibazo biraha. Ngira ngo umupira mubamo buri munsi, muvuga buri munsi, ibibazo muza aho biri, hari byinshi muvuga wenda bikeneye guhinduka, ariko nanone bitajyanye n'amarangamutima, kuko ibyinshi usanga ari amarangamutima, bijyana n'amarangamutima, ariko mutanze inama nyazo ngira ngo byinshi byakosoka. Gusa ibyinshi usanga ari amarangamutima cyane cyane asunika abantu. Gusa murabizi, mushatse mwatanga izo nama kandi byinshi byakosoka. Gusa nuko rimwe na rimwe mutabivuga, mukajya wenda mugatwarwa n'amarangamutima, niko navuga. Hanyuma ku bijyanye n'ibya APS, ngira ngo nabivuze neza ko bakoze raporo. So ubwo twubaha raporo baduhaye, kuko niba barafashe umwanya wo gutanga raporo bakayisinyaho, icyo gihe warenzaho iki? Ari nkaho warenzaho iki? Imana ishimwe ko bakize. Nyine ibyo ngibyo buri wese afite uburyo yanariza ibintu bye. So icyo twakwishimira no ko umuntu arwara akanakira, ikintu cyo cyambere, ubuzima nibwo bwa mbere. Singira ngo ntabwo twabifuriza ko bakira vuba, kandi koko banakize vuba. Ubwo Imana nibishaka tuzongera duhure. Ikibi cyacu nuko akenshi ntabwo umbajije uti Maria yakurushije, ariko ikibazo ubajije ni ikibazo cy'amarangamutima, nibyo navugaga mu kanya. So ngo twawe n'amarangamutima, ukumenya uzansimbura cyangwa niba nzirukanwa cyangwa niba nzegura cyangwa niba nzajya ahandi. Tujye tubaza ibibazo biri technique twaje ku umupira kugira ngo tuwanalize, ariko twitwarwa n'amarangamutima cyane. Okay, so ndumva nta kintu nagusubiza, kuko ikibazo cyawe rwose ndabizi urababaye, ariko ntabwo wabaye kundusha. Buriya hari imyanya idapfa gusimburwa uko wishakiye cyangwa uko bitekereje.
buriya mu izamu ni ahantu hari sensible cyane kuko umunyezamu aba amaze kumenyera izi match zose niwe wazikinaga, aba amaze kumenyerana, abafitanye communication n'abadefenseri be, abafite uburyo adirija equipe ye, abafite uburyo mu by'ukuri atanga amabwiriza ye. So mu izamu ntabwo ari ahantu upfa guhubukira ngo urahindura just pour guhindura kugira ngo wenda ushimishe abantu ko wakoze impinduka. Gusa Emery ntabwo ari ukuvuga ko ari umukinnyi mubi, suba ko wenda atari mu bihe bye byiza, wabivuze neza ko ari muri mpera za contrat ye. Urumva rero ko equipe isa nkaho irimo kumuhima kugira ngo ayisinyire, kandi bafite izindi gahunda ze shaka gukora. So ngira ngo niyo mpamvu yonyine, ariko yaziye ku gihe. Murabizi ko tugeze tugira camp iminsi ihagije we n'umuntu ku buryo yavuga ngo wanakinamo n'umukino wa gishuti yaba hano mu gihugu. So iminsi yaziye yakoze neza, yitwaye neza mu myitozo, kandi urebye departement defensif harimo impinduka nyinshi. Denis yararimo kubera ko tudafite Ombolenga, Abdul yararimo partnership ya na Salomo, harumva hajemo Thierry, ushize ari hakinye Ange, byashobora ko na Salomo nawe twahindura tugashiramo undi, ariko urumva ko twari kuba noneho dusenye departement yose. So si byiza rero ko gice cyane kigane inyuma ko ugihindura, nta hantu udapfa guhindura uko wishakiye. Gusa Fiacre n'umwana uri muzamuka neza, kandi ngira ngo nakomeza gukina uko arimo kwitwara uyu munsi, nta kabuza umunsi uzagera. Hanyuma kubijyanye na red card ya Djihad, ndakeka nawe atifuza kubona iriya mutuku, ntabwo yabyifuzaga kuko yashaka gutanga ibyo byose, yari ameze neza. Ariko ninatangiye mbivuga neza ko mu mukino buryo utamenya ibyo ikibuga kiguhishiye. So yagize control mbi umupira uramucika, birumvikana ko umuntu yakoreye ikosa n'ubundi yaganaga mu izamu. So ngira ngo nta kinini nabivugaho, ikosa ryabaye kandi umuntu yari hamwe ko agomba kurihana. So ngira ngo ni byatuvunnye cyane kugira ngo dukavaringa umwanya we, ariko nanone ni ikintu kigomba kubaho mu mukino. Ushobora no gutakaza abakinnyi babiri ariko ugakomeza ugakina. So ngira ngo nabyo byaduhaye irindi somo, byaduhaye indi experience mu gihe twasutuzuye twabyitwaramo gute, equipe ishobora kwikomporta gute iminota yose isigaye, kuko yabonye ikarita hakiri kare cyane. Iyi campaign ntabwo yatugendekeye neza, ariko nk'umuntu wese iyo ufite umushinga ubuteganya kunguka, ndetse mbese ufite intego muri rusange, navuga ko haba abakinnyi duturuka hanze ndetse n'abakinnyi bava mu gihugu, usanga buri mukinnyi wese afite ishaka ryo kwitangira igihugu. Nubwo rimwe na rimwe bitagenda neza, ariko buri muntu wese afite intego. Uhereye kuri match ya mbere twakinye muri Mali, kugeza uyu munsi navuga ko bitameze neza, ariko ukurikije groupe dufite abakinnyi bakiri bato n'uburyo bari kwitwara, navuga ko hari icyizere ko byibuze mu mikino itaha tuzaba tumeze neza. Urebye biba bigoye ku mutoza yo ikipe idatsinda, akenshi babishira ku mutoza, ariko aba yaturanyije abakinnyi yizeye. Nubwo bitagenda neza, ariko n'abakinnyi bose baba batanze ibyo bifuza, kuko umutoza niwe wabahisemo, kandi aba afite icyizere. Ikindi umutoza, navuga ko dufite umutoza mwiza. Ukurikije groupe dufite tuzakomeza kumurwanira ishaka igihe cyose azaba agihari. Urebye iyo umukinnyi avuye ku mugabane w'i Burayi bamutegeye indege, intego aba afite niyo gutsinda ndetse niyo gufasha igihugu kugira ayo manota atatu aboneke. Iyo byanze tugatsindwa ntako tuba tutagize. Ariko nkuko nabivuze, urebye groupe dufite y'abakinnyi bakiri bato, n'umupira abenshi mwabonye umupira twakinyana, nubwo twatsinzwe ariko hari icyizere. Ku bwanjye afite icyizere ko mu mikino ya qualification y'igikombe cy'Afurika tuzaba dufite ikipe nziza cyane. Vous savez, dans la tête d'un technicien, il n'y a jamais de match facile.
ça a été un match effectivement difficile aussi, parce que chaque nation avait quand même pour objectif d'honorer sa présence. C'est vrai que le plus fort aujourd'hui a été le Mali, mais le Rwanda n'a pas du tout démérité. Nous, naturellement, on est cette fois-ci une génération de joueurs très ambitieux. Et nous avons aussi une nation qui est très assoiffée doublement. D'abord, assoiffée d'une représentativité au niveau mondial, pour une première fois, et assoiffée également d'aller faire amende honorable au niveau de la CAN, pour pouvoir, s'il plaît à Dieu, décrocher ne fût-ce qu'une seule fois la timbale. Donc, nous considérons cette étape comme un premier pas et nous sommes sûrs qu'il y a d'autres pas à franchir. Nous allons donc regrouper nos efforts, rassembler nos esprits pour pouvoir affronter le second pas qui nous reste pour assurer une qualification à la Coupe du Monde. Bon, vous savez que dans ce genre de match, il faut souvent gérer son effectif. On l'a fait sortir pour pouvoir gérer l'effectif parce que nous avons aussi un autre match, même si nous avons gagné aujourd'hui. Et puis il faut reconnaître que les joueurs professionnels fournissent énormément d'efforts dans leur club. Donc si le match est déjà gagné, il faut souvent protéger certains d'entre eux pour qu'ils puissent retourner au mieux dans leur club et encore fournir le maximum d'efforts qu'il faut pour leur propre avenir. Voilà, c'est pour cela qu'on l'a fait sortir. Bon, moi je crois que le match aller, c'est vrai que nous avons, péché plutôt par le manque de réalisme. Sinon le score allait être plus corsé au match aller déjà, mais nous avons péché par le réalisme. Mais cela n'enlève en rien à la valeur de l'équipe rwandaise, qui est aussi une très bonne équipe avec des joueurs qui jouent bien au ballon. Donc franchement, je dis aussi bravo à cette équipe. Comme le coach l'a dit, c'est vrai, le meilleur a gagné, mais chapeau à l'équipe rwandaise, parce que franchement, c'est une équipe que je respecte beaucoup, avec beaucoup de qualités. Donc ils n'ont pas démérité. Voilà, c'est un match de foot. Il faut forcément un gagnant et un perdant. Bon, c'est sûr, le talent on va garder, on va rajouter le travail. Pour le moment, c'est trop tôt de s'enflammer. On est qualifié, donc maintenant on va garder la même mentalité et travailler encore pour aborder les matchs à venir avec du sérieux. Et comme je l'ai toujours dit, c'est le match de foot. On ne sait jamais ce qui nous attend. Donc quand même, nous, de notre côté, on va continuer de travailler pour encore faire des performances de haut niveau. Bon, pour nous, c'est des bonnes équipes. Aujourd'hui, tout le monde joue bien au foot. Donc, on respecte tout le monde, comme ils nous respectent aussi. Donc, voilà, c'est bientôt la fin. Et je trouve que tout le monde avait des bons joueurs. Et voilà. Ouais, si vous le voyez, ça n'a pas été facile. Aucun match n'a été facile. Donc, c'est pas comme si on va minimiser une équipe ou dire on était plus fort, on n'était pas plus fort. Mais voilà, c'est avec la mentalité et des petits détails qui se sont passés. Je ne dirais pas qu'ils n'ont pas envie, mais voilà, chacun a ses raisons. Donc, moi, je ne vois pas de cause ou je sais pas, mais c'est que je sais, franchement, je sais pas, mais ça voit qu'ils aiment leur pays. Ils aiment leur pays et tout. S'ils sont prêts à venir jouer, ils vont venir. Mais celui qui est empêché ou a un problème, bah, moi, je l'ignore.